yaramanjareba na nanje akirebana nanje nanje nahise ndebana nawe ngiye ko nambona mu maso ye nkirimo kwitegereza mbona mu maso ye hahindutse ukundi urabona mu gishanga mu gishanga hari ibintu bimeze nk'urubobi babimeze nk'icyatsi ukuntu ngiye ko nambona amaso ye ahindutse mu rubobi byo mu gishanga mbona mbona utuntu tw'utuyoka tw'ubumara turi mu maso ye y'uwo mushumba ari ataransiga amavuta ndakomeza ndamwitegereza noneho mita mahamuka ndahahamuka ubwoba buranyica nawe ahita amenya ko namuvumbuye niyo mpamvu yahise ansi ankubita nyine ikiganza mutaza n'umujinya wose noneho ni reka tubareze abadukurikiye ni gute wavumbuye ko uwo mushumba akorana n'imyuka mibi niki cyabikubwiye naje nyuma yaho ngaho finali y'amavuta gice ya finali y'amavuta umunsi wa gatatu nyine ngwa nuko naje gufata igihe cyo gusenga ninginga Imana ngo insobanure by'urusengero ndimo noneho nza kugira iyerekwa ngira iyerekwa ngiye kubona mbona ndi mu cyobo ncuritsemo mutwe nekotala wiri jeziki de bone manda mana yambwiye ngo ije kukwambura umwambaro wari wambaye abantu benshi bakuzura umupasteri ariko Imana yambwiye ngo uyu mwambaro ije kukwambura abantu bamenye uwuriwe abantu bakuzura umuhanuzi mana yambwiye ngo ije kubura n'izina ryayo irambiwe abahanuzi bakorera mu izina kandi nyirizina na uhari manije kubura n'izina ryayo imanije kubura n'izina ryayo abapasteri bakoreramo bakayobya abantu b'Imana kandi zobene tandora wirigide imanije kugira ngo niho wabwirije ntiyega arambwira ngo none se wasengera abagwayi bagakira ndamubwira ngo usibye no gusengera abagwayi bagakira n'abapfuye n'abasengera bakazuka imbere yaho yaraparitse imodoka hari igitwetwe cy'igisheke cyangwa igikenekene cy'igisheke nahagaze imbere ye ngambiriye ko yavaho ngaho ponuzura umwuka wera imbere hari abaterankunga babiri bakundaga kwicara imbere noneho nuzura umwuka wera ndahanura mpanurira uwa mbere ndamubwira ngo Imana irambwiye ngo igukuye mu buyobe uwa kabiri ndamubwira ngo Imana irambwiye ngo igukuye mu mirimo itibukwa ikurinze gukora imirimo itandikwa itazwi uwo mwanya abaprotokole bahise bamfata b'urusengero umwe amfata akaboko kamwe undi amfata kandi umushumba wamaze kumenya ko akorana na Satani urumva aho ngaho nahise ngira gukeka ndavuga ngo kubera icy'abandi bagwa njewe singo nge numvaga ari umwuka wera ubagwisha hasi arambwira ngo wahamagawe gute ndamubwira ngo nahamagawe gucya arambwira ngo wahamagawe ryari ndabimubwira akajya yandika mwikayi arambwira ngo ni bangahe bagusengeye ndamubwira ngo abansengeye nabanga akandika mwikayi arambwira ngo none Imana ibyo yavuganye nawe nibi ndabimubwira yandika mwikayi arambwira ngo ntiwongere kugira ikibazo ntuzongera kubaho ukundi anyemeza uburyo agiye kumfasha anyemeza uburyo ubuzima bwanjye agiye kubwitangira uwo mwanya nabaye muri urwo rusengero mpaba iminsi itatu narigaraguye abandi nabo barigaragura nuko rero urwo rusengero ugereranije rusengeramo nk'abantu bangahe urwo rusengero ngereranyije nahavuye rusengeramo nk'abantu nibura nk'amagana Irembo Ryera TV tubifuriza umugisha w'Imana aho muherereye harabari mu Rwanda harabari mu mahanga abantu bose mudukurikiye reka tubifurize umugisha w'Imana tubwire wowe ubabaye wowe udatuje wowe ufite ibibazo byinshi bitandukanye mu buzima bwawe tukubwire ngo wakire ihumure kandi ukomeze kugira ubuzima bwuzuye ndagira ngo nkubwire ko Imana ikigukunda kandi igufiteho umugambi kandi ibikwicariye ntabwo bisumba ibikwicayemo ikikwicayemo kizabyuka kandi ndabizi Imana iziganzura ababisha bawe
kandi uzakomera ukomejwe n'Imana. Kuri mikorone Cyprien Hakizimana nkuko mudukurikiye hano ku irembo ryera, ariko tunabonereho tubwire wowe uje bwa mbere cyangwa se uhasanzwe ariko ukaba utarakora subscribe, turagusabye kugira ngo ukore subscribe muri iki kiganiro ndetse niba ngombwa unasangize n'abandi. Nkuko mubizi rero turanyaruka tukazana abakozi b'Imana batandukanye. Uyu munsi turi kumwe n'umukozi w'Imana udasanzwe ufite ubuhamya bukomeye, ugiye gushyira amabanga ya Satani hanze. Yewe byaje bivugwa keshi ko hari abantu b'abapasiteri bakorana n'izindi imbaraga, abantu tukajya impaka. Iyi muri iki kiganiro turaza kumenya ukuri kuzuye kudasanzwe. Watangira utwibwira mbere yuko tuza dukomeza, mbere yuko tugusengera, hanyuma ukibwira abantu badukurikiye. Murakoze cyane, nishimiye kubana namwe. Nitwa Ndagijimana Dawidi, ndi umukozi w'Imana, ndi umukristo muri ADEPR. Nishimiye kubana namwe. Dawidi, umaze igihe kingana iki muri ADEPR? Mazemo imyaka igera muri ine. Mbere yaho nabwo wari umukristo? Mbere yaho nari umukristo, ariko nasengeraga muri katolike. Nasengeraga muri katolike mvamo namaze nk'imyaka itatu muri katolike. Namaze nk'imyaka itatu cyangwa ine ntarajya muri ADEPR. Uri murindi torero? Oya, ntago narindi murindi torero. Narindi umukristo mu mutima. Ya, narindi mu nzira inyinjiza mu muhamagaro ndi mpagaze mu uyu munsi. Okay. Reka tubanze tugusengere kugira ngo tubone uko dukomeza kwinjira mu kiganiro nyirizina. Mana, turagushimye kubwo kugira neza kwawe kwishi. Dusengeye abagiye kutwumva, dusengeye abagiye gukurikirana ibyo tuvuga ndetse n'ubuhamya bwa mwene Data. Turasabye kugira ngo imbaraga zawe zigaragare, ukore ibintu bikomeye. Buri muntu uwo ari we wese uri kutwumva ahabwe umugisha mu izina rya Yesu. Amen. Aha, ngaho rero. Ubundi Dawidi ni muntu ki? Dawidi ndi umusore iwacu ni muri Rubavu. Mvuka mu muryango w'abana batanu, abakobwa ni bane, ni njyewe muhungu. Muri uwo muryango rero ni njyewe ukijijwe urimo, ni njyewe wagiriwe ubuntu n'Imana, mpabwa agakiza. Ndashimira Imana kubw'agakiza yampaye, yankuye muri uwo muryango mugari gucyo, kubw'impamvu y'umugambi ifite kuri njyewe. Urakomeza utubwira ubuhamya bwawe. Tubwira, turagenda tubariza abatwumva, tubaza mu byo turube tutari kumva neza. Ya, Imana ishimwe. Muri uwo muryango nari mvuze ngo ni njyewe njyenyine ukijijwe urimo. Nagiriwe umugisha n'Imana. Njya nkunda kubwira abantu nkababwira ngo birengagize iby'abantu babavugaho, ahubwo baha agaciro cy'Imana yavuganye nabo. Kubera ko ijambo Imana yavuze ku muntu rikomeye kurusha iby'abantu bamuvugaho. Umuntu ashobora kukuvugaho uyu munsi, ejo akagira impamvu ihindura icyo yakuvuzeho, ariko ijambo Imana yavuze ku muntu wayo ntabwo rijya rihinduka. Kubera ko iri jambo ntabwo bariroga, iri jambo ntabwo bagiba, iri jambo ntabwo risaza. Imana ishimwe ko imvugo yayo ari nziza, kandi Imana ishimwe ko ivuga neza kurusha uko abantu bagiye batuvugaho cyangwa bagiye bavugana natwe. Ndi mu mugongo wa mama wanjye, Imana yavuganye na mama wanjye ijambo rikomeye, iramubwira ngo uwo mwana uhetse ni umunyamugisha, azaba umukozi w'Imana mu isi yose, nta muntu utazamumenya kubera ko Imana izamukoresha ibintu bikomeye. Uwo muhanuzi abwira mama wanjye ngo uwo mwana azaba umuhanuzi ukomeye kubera ko Imana izakorana nawe. Mama wanjye rero yari umugatolika, ntabwo yemeraga abahanuzi, nta nubwo imvugo y'Imana yari ayizi ngo ivuga gute cyangwa ikora gute. Sinigeze ngira amahirwe yo kwiga kubw'impamvu y'umuryango nari ndimo cyangwa se navutsemo.
ndabyibuka kwiga kwanje navuye mu ishuri kubera ko nabonaga ntasa nabandi sinambaraga sinambaraga nk'abandi sinagendaga nk'abandi rero ibyo byankuye mu ishuri ndabyibuka ko nize ntagira uniform abandi nkabona bafite uniform nize ntagira inkweto abandi nkabona bagira inkweto ibyo biza kunkura mu ishuri kubera ko nabonaga mu mujyango w'iwacu ari nge musore noneho nza guhiga umuhigo ndabango uyu mujyango ndashaka kwiteza imbere nkigirira umumaro n'umujyango wanje nkawugirira umumaro naje rero kuba mu buzima bwo gushaka amafaranga noneho igihe cyaje kugera ijambo Imana yavuganye nange rirankurikirana noneho ahantu muhamagara wavuye naje gukora impanuka impanuka imodoka irangonga nakoraga akazi k'ubunyonzi noneho imodoka irangonga ndi mu muhanda amaboko yanjye acikamo maboko yanjye aravunika amaze kuvunika ariko numuhamagaro w'Imana wagendaga kuri njyewe iyi manuka yanciye amaboko iwacu nta mituweli twagiraga ariko kandi Imana yagiraga ngo isohoze icyo yavuganye nanjye amaboko yaje gucikiramo ahangaha hagati ahangaha hose hagati noneho amaboko asigara afashwe n'imitsi naje kuba muri ubwo buzima naje gukanguka nsanga ngoswe n'abantu benshi harimo abapolisi harimo nabandi harimo nabandi bantu benshi cyane ibitaro banjyanagamo baranyamaganaga cyangwa se bangaga kunyakira kubwa impamvu yuko na mituweli nagiraga naje kwivuriza mu bitaro by'ahantu bita mu Ruhengeri cyangwa Musanze bindi bitaro byose byari byanyanze ngeze muri ibyo bitaro nsanga Imana yavuganye n'abaganga nsanga yavuganye n'abadogiteri nsanga yavuganye n'abaforomo nsanga yavuganye n'abagwayi nsanga yavuganye n'abagwaza umuntu wese wambonaga yaravuganga ngo muhere kuri uriya mugwayi ni ugwaye cyane kurusha abandi nageze muri ibyo bitaro ntagira mituweli abaganga aranyakira kuko Imana nani nasanze yamvugiye kuko ibyo nari kuvuga ntago byari kumvikana ariko Imana yari yamvugiye nari nchatse kubwira abantu ngo Imana ibavugire mu izina rya Yesu umuntu yakuvugira ntibyumvikane ariko Imana uwo yavugiye bigira gaciro nuko rero banjanye kumvuza cyase kumvura babaganga banyambitse ibyuma abiteranya magufa noneho ibyo byuma ndabyambara mba mu bitaro ibyo byuma biguma mu maboko yanjye nza kwambara ibyuma noneho bikomeza amagufa ari byo bya kabiri ibyo byuma bya kabiri biza gusimbuzwa n'amasima nambara ibisima amaboko yanjye nkiri mu bitaro nagwazwaga na papa wanjye kuko papa wanjye yabaga nkunze mu buryo bukomeye kandi mu rugo barankundaga kuko nabaga ndu umwana umwe ninge muhungi wacu rero nari umwana umwe niyo mpamvu umujyango wanje wankundaga nyimara kwambara sima nagiye kugwarira iwacu noneho ngiye kugwarira iwacu barangaburiraga barantamikaga baranyozaga buzima narindimo muri icyo gihe narinziritse amaboko yose buri kimwe cyose barakinkoreraga ndetse no kujya kuri toilette baranjyanaga bakamanura ipantaro bakongera bakayinzamura bivuze ngo ubuzima nabagamo bwose nakeneraga sport y'abandi bantu nakeneraga ndi maboko ya supporting aga nabayeho muri ubwo buzima ariko aho nakoreye impanuka icyatumye nkora impanuka reka nyivuge nagiye gukoresha igare kuko nari umunyonzi aho natahaga mba numva ijwi bwa mbere rirambwira ngo wayobye ariko nari ngezaho nabaga mvuye gukoresha igare byajwe ijyagomye mu matwi yanjye rimbwira ngo nayobye ndangije nza gusubira rirambwira ngo subira inyuma aho watangiriye ukorera igare ukoreshereza igare nurangiza uce mu muhanda umeze gucya na gucya ubone guhingukira hanga naje gusubira inyuma ngeza ahantu muri rompwe muhanda uzamuka undumanuka utambika aho ngaho niho naje gukorera impanuka dusubira inyuma gatoya naje kujya kugwarira iwacu nambaye amasima nkuko bisanzwe papa wanjye yarangwazaga twagiraga iminsi twagiragaho kwa muganga amerekejwe na papa wanjye
naje kuko satani yari yaba yari yamenye umugambi Imana ifite kuri njewe cyangwa Imana ikimana igambiriye ku buzima bwanje satani yashatse kukiburizamo kitarasohora naje kwakira irindi jwi rya kabiri ariko ntaramenye iby'Imana ngo ni ibiki naje kwakira irindi jwi rya kabiri arimbwira ngo tuka Imana nibwo uzakira iyo jwi nararyumvaga rikambwira nibyo ntuka Imana narababaraga bikomeye cyane kuko mu gihe cyo kujyama naryamaga naryamaga ukuboko kumwe kumfashe n'ukundi kumfashe naryamaga ngaramye kugira ngo byabyuma biri mu maboko yanjye bidacomoka ya noneho naje kumva iryo jwi naryumvaga buri munsi rimbwira ngo tuka Imana nibwo uzakira iryo jwi rikambwira n'ibitutsi nyituka ariko Imana narayikundaga nari nyisobanukiwe nari nyizi nubwo nari umugaturika ariko nakundaga gusenga noneho kugira ngo mbashe gutsinda rya jwi nakeneraga amajwi y'abantu benshi nakeneraga ahantu hari urusaku rw'abantu benshi kugira ngo rwarusaku rw'abantu ndebe ko gwasumya amajwi ryajwi numvaga rimbwira ngo ninuka Imana gihe kimwe umuntu yaje kungira inama hafi y'iwacu hari urusengero munaza kungira inama arambwira ngo tujyane gusenga noneho arambwira ngo tujyane gusenga ndangije ndabyemera ariko icyatumye nemera kujyana nawe gusenga yari ukugira ngo kwa kundi bacuranga n'amajwi y'abana bari mu rusengero abashe gusumya ryajwi numva rimbwira ngo ninuka Imana. Nagiye muri gwa rusengero ngezeyo nsanga barimo barasenga umupasteri cyase umuhanuzi yari umudamu nasanze ayoboye ugo rusengero ambonye arampanurira arambwira ngo ni Imana yabikoze ambwira ubujye Imana izangirira neza ambwira ubujyo nzaba umukozi w'Imana ambwira ijambo rikomeye akora ku bisima byanjye arambwira ngo abandi iyo bafite ibisima bijyamo inda n'imbaragasa arambwira ngo ntanda ntambaragasa izigera yinjira mu bisima byawe arambwira ngo iby'abantu bagukoreraga ugiye kujya ubyikorera ndashimira Imana iyo amaboko y'abana naniwe amaboko y'Imana nibwo akora noneho ubwo ngubwo ngeje ndataha ngeze mu rugo mbwira mu rugo ndababwira ngo hari umuhanuzi wambwiye ngo iby'abantu bankoreraga ngiye kujya mbyikorera hari umugozi warunziritse mu izosi noneho ndangije ndambwira mu rugo ngo nibanze ture kubera ko iby'abantu bankoreraga Imana yambwiye ko nzajya mbyikorera barawunzituye wa mugozi ndangije ndavuga ngo nimuma amazi bama amazi ndanwa barangije ndongera navuga ni mumereza ibiryo seseka yiko mu ntoki zanjye ndazamura gake mbona birakunze ndongera njya muri toilette manura gapanaro gake mbona biremeye ndongera ndazamura mbona biremeye ndavuga ngo bujya ha hantu hari Imana baje gutegura amasengesho y'iminsi ibiri ndavuga ngo ha handi ya masengesho ndajya kuyahasengera noneho nzahavanyize nageze muri gwa rusengero muri ya masengesho y'iminsi ibiri ntangira kujya mbona abantu bari mu mwuka ubwo natangiye kugira ngo abantu bamenye umuhamagaro wanjye uko watangiye nkajya mbona abantu bari mu mwuka nkabona abandi bari kuvuga indimi nkumva abantu ngo rendi maridi mashe vandere disamundi n'ibindi bizaza kumva nkumva abantu bimo baravuga ibintu bitumvikana nkabaza abantu twegeranye ngo mbese bari abantu bari mu biki bakambwira ngo bari kuvugana n'Imana nkumva abantu tuziranye nkabona abantu twasangiye nkavuga nabo ari abantu bari kuvugana n'Imana nti yego bari kuvugana n'Imana nkavuga ngo ni gute Imana yavugira mu muntu ni gute Imana yaza ikavugana n'umuntu ni gute nkumva nyine ni ibintu bidashoboka nari nzi gusenga isengesho rivuga ngo ndakuramutsa Mariya wuje ne muhorana n'Imana amasengesho nkayo niyo nari nzi gusenga muri nge nagiye kumva numva hajemo amasengesho adasanzwe sengesho rivuga ngo data wa twese uri mwijuru ni wowe utanga iyo ugiye gutanga ugenera buri muntu wese kimukwiriye ndavuga ngo nyemerera none ahambe pasteri cyangwa mbu muhanuzi cyangwa mbu muvuga butumwa mve hano nyuye kimwe muri ibyo ngibyo ibyo nabisubiye mwincuro eshatu incuro ya gatatu nagiye kubona nagiye kumva numva umuyaga mwishi winjiye muri rwa rusengero urusengero ruranyeganyega wa muyaga wateruye rwa rusengero wateruye igisenge cya rwa rusengero nuko kijya wa muyaga ujyana igisenge cy'urusengero
Nagiye kubona mbona marayika avuye mu ijuru ahagaze hejuru yahahandi gisenge cyari kibambye. Nagiye kwisangana isanga mpagararanye na marayika. Marayika arangije arambwira ngo uyu mwuka nguhaye uzatuma, arambwira ngo uyu mwuka nguhaye uzakugendesha mu ndege, uyu mwuka nguhaye uzatuma abantu bakumenya, uyu mwuka nguhaye uzakugaburira, uzakwambika. Arambwira ngo uyu mwuka nguhaye uzatuma beshi bakuvaho, abandi bakwange, ariko njyewe nzakwemera kandi nzabana nawe. Arangije anyambika isaha ku kaboko, ni mu buryo yinyambitse mu buryo bw'umwuka. Anyambika isaha kabo karambwira ngo igihe cyo gusenga n'ikijya kigera uzajya ureba ku isa. Niyo mpamvu nkunda yanyambitse isaha ku kaboko marayika. Arangije arambwira ngo igihe cyo gusenga n'ikijya kigera uzajya ureba ku isaha ubundi usenge. Buriya nkunda kwambara isaha naho naba ntazi kuyibara. Munsi umwe nigeze mpura n'umuntu arambwira ngo mbese ni ryari ku isaha, nari nambaye isaha, ndangije ndareba kugira ngo nange atancisha mwijisha, ndabwira ngo ni saa 5, ndabwira ngo ni saa 5 mita ndeba no kuri telefone. Ariko kandi nkunda kwambara isaha naho yabitabara kubera ko marayika yanyambitse isaha ku kaboko. Noneho ubwo ngubwo nageze mu rugo isaha yo gusenga igeze saa 9 za nijoro, nagiye kubona mbona urumuri rwinshi cyane rukubise ku kuboko kwanje. Ndangije ndabyuka ndasenga, mbona ku kuboko handitseho ngo ni saa 9, numva ijwi rirambwiye ngo senga. Ndasenga, maze gusenga nagiye kubona mbona mu rugo abari abantu bahindutse ibisimba. Ntangira kwiga uburyo ngomba kujya nsenga, nkajya ntangira kwirukana ngo ni nirukanye imbwa, nirukanye abadayimoni, ntangira kwiga uburyo nzajya nsenga. Bwa gatatu mbikora uko ndabyuka ngo ni nsengera na mu cyaro hari ukuntu twaryamaga hangaha tukaba tuhatekera. Noneho hari na sisteme yuko abana bagomba kuhajyama n'ababyeyi babo bajyamye ku ruhande. Narabyutse ngo nsenge. Ndangije ndasenga nagiye kubona mbona mu rugo uburiri bujyama hababyeyi banje, mbona nta bantu bahara ahubwo mbona hajyamye imbwa. Narabyutse sinzi imbaraga aho nazikuye ziza mu maboko. Hangaha hari hateretse isafuriya, hangaha hariho turyama, nafashe isafuriya ndagenda nkubita za mbwa nabonye ku buriri. Ndavuga ni twatewe imbwa zatwinjiranye, imbaraga sinzi ahantu nazikuye zikubita za mbwa. Ariko kandi nari ninjiye mu kirere cy'umwuka wera, kuko marayika yari yampaye umwuka wera ambwira ngo ugiye kongera gukorana nanjye bidasanzwe, kubera ko nari nahinduriwe undi mwambaro wari utandukanye n'uwo nari nambaye. Aho ngaho niho havuye intambara yo kwangwa n'ababyeyi. Mu rugo baje kwibaza impamvu, baje kwibaza ibinkoresha n'ibiri kunkoresha uko bimeze birabayobera. Papa wanjye yakundaga kunywa inzoga, cyakabira akunda n'abagore. Noneho iyo yazaga najyaga kubona nkabona hindutse imbwa, cyangwa najya kubona nkabona hari ibi nkamubwira ngo uvuye ahanaha wakoze ibi nibi nkabimubwira. Arangije rero yakumva ntokesha abadayimoni akavuga ngo ahubwo uyu mwana bashobora kuba baramuroze, aho kwirukana abadayimoni niwe wabazanye mu nzu. Noneho naje kwinjira mu rugamba rwo kwangwa n'ababyeyi. Papa wanjye niwe wanjyanaga kwa muganga, niwe wamvuzaga. Bigeze aho rero aza gufata umwanzuro wo kuva mu rugo rw'iwacu arahukana, yahukanira njyewe, afata imyenda ye arangije aragenda. Arabanga ngo iyo mana yawe usenga igi kujyana kwa muganga, irindazi nakuguriraga iyo mana igiye kugurira, amata nakuguriraga iyo mana igiye kugurira. Arangije arambwira ngo buri kimwe cyose nagukoreraga iyo mana ije ikigukorera. Noneho nza gusenga mbaza Imana ngo mbese uyu muntu asenze ababyeyi bamubyaye baramwanga? Imana irambwira ngo yewe Dawidi we, mbese ababyeyi bakwanze n'abavandimwe bakakwanga? Njyewe wabaremye nawe nkakurema, wabuhombye iki? Irangije irambwira ngo humura nzabana nawe. Irambwira ngo ababyeyi nibagenda njye sinzagenda ndi kumwe nawe. Nakomeje gusengera muri rwa rusenge, nakomeje kubana n'Imana.
Imana ikajya imbwira ko izangirira neza ariko papa wanjye yaragiye kandi nambaye sima. Giye kimwe cyarageze Imana irangije irambwira ngo injira mu nzu wanyu mvugane nawe. Ninjiye mu nzu mpamagara Imana irangije irambwira ngo bwira umuntu agusohore intebe ngiye gusohora ngiye kohereza umuntu narangiza aze numusuzugure ukuri bumubone kuko ndi bukorane nawe kugira ngo abantu bose bamenye ko ndi Imana ishoboye ibintu byose. Noneho ubwo ngubwo nabwiye umuntu ngo nansohorere intebe njya hanze ngeze hanze nsohora n'icyuma nari nambaye sima. Noneho nagiye kubona mbona haje umwana mutoya twari duturanye arangije arambwira ngo amfashe gukeba bya bisima. Icyuma twahatishaga ibirayi nicyo nari mfite. Umwana yafashe cya cyuma aseseka mu bisima byanjye aho byari bitangiriye arakata. Nagiye kubona mbona icya gisima uko cyakabaye kivuye ku kuboko kwanjye arangije wa mwana akirambika hasi arongera afata ikindi gisima cya kabiri asesekamo icyuma arakata arangije afata cya gisima akirambika hasi. Noneho nagiye kubona mbona amaboko yanjye ni mazima mbona amaboko yanjye yarananutse bikomeye cyane abantu babibonye barashakuje cyane baravuga ngo noneho baba dayimoni bakorera muri Dawidi noneho baramusajije abantu barakomeye ariko Imana yagiraga ngo yiyubahe hishe cyangwa se yigaragaze kuri uwo musozi. Papa wanjye amaze kumva ko bya bisima byavuye ku maboko yanjye yaratashyaza mu rugo tuza kubana igihe kingana n'icyumweru atarabaza ngo mbese ibisima byavuyeho bite. Mu rugo baratangaye n'abantu bose barabitangariye ariko ibidashobokeye abantu ku Mana birashoboka. Nibyo wowe ubona ko birangiye abantu baravuze ko birangiye cyangwa byarangiye ku Mana ntabwo biba birangiye ahubwo nibwo biba bitangiye. Naje kuba muri ubwo buzima abavandimwe tuvukana baranyanga kubwa impamvu y'umuhamagaro wo gusenga nari ninjiyemo. Noneho Imana nza kuyisaba ko yankura muri ugo rugo kugira ngo injyane muri ugo murundi rugo ahandi mfite amahoro. Imana irambwira ngo ninitegure kuko akazi gatangiye. Nuko yankuye muri gwa rugo iranjyana irambwira ngo aho iri bunyereke niho ndi buge. Naje gufata urugendo njya ndagenda Imana iza kundangira ahantu irambwira ngo ngende nk'ugiye gucumbika ibiri bukurikireho iraza kubimbwira cyangwa ibizakurikiraho izabimbwira. Noneho ubwo ngubwo naje kujya mu rugo Imana yanyoherejemo ngenda nk'ugiye gucumbika ndugezemo munsi wa mbere baranyakira bamaze kunyakira muri ugo rugo nza kubaha ubuhamya barankunda nuko bamfata neza ndiyondora imbaraga zigaruka mu mubiri wanjye. Gihe kimwe mamaze nk'ibyumweru bitatu Imana irambwira ngo igihe cy'akazi ku buzima bwanjye kirageze. Muri icyo gihe ntago nagiraga irangamuntu nigiye gusenga byimitse muri gereza. Imana yarambwiye ngo akazi karatangiye. Noneho muri icyo gihe basangaga uri kumwe n'abantu babiri cyangwa batatu bakabafunga nyine bakabatwara. Nigiye gusenga muri gereza nabaye muri gereza zigera muri enye cyangwa eshatu. Iya nyuma niyo Imana yambwiye ngo iherezo ryo gufungwa rirarangiye. Nafungwaga muri babandi bafungwa ngo ni inzererezi. Gereza ya nyuma nafunzwemo niyo Imana yambwiye ngo ntuzongera gufungwa ukundi. Ni naho naboneye irangamuntu. Noneho Imana irambwira ngo nzakugira neza mu mujyi wa Kigali. Irambwira ngo noneho nje kugukura muri uyu mudugudu urimo urugendo rwo kujya Kigali ruratangiye. Naje gutangira urugendo rujya Kigali ntazi ngo ngiye he ndi kumwe n'Imana. Aho bwiraga ngeze niho nararaga. Iyo bwiraga ngeze ahantu hatari inzu naryamaga munsi y'umukingo urugendo rwo kujya Kigali mu gitondo rugasubukuka. Iyo numvaga ahantu bari gusenga najyaga gusenga nagira Imana naharara bugacya mu gitondo nkomeza urugendo rujya I Kigali. Ubwo rugendo narukoze mu gihe kingana n'umwaka. Nta byo kujya nagiraga muri urwo rugendo
ibyanongaga nato iyo nabonaga ibikongogwa by'ibisheke cyangwa se ibitwetwe by'ibisheke abantu babataye nibyo nafataga nkabirya abundi bikansupportinga muri ugo rugendo iyo nabonaga ahantu bakuye ibijumba naragendaga nkajya ahantu bakuye ibijumba nkatoragura ibyo bitango ngo ni ibijumba jumba narangiza nkagenda nkabyoza nkabishyira mu mufuka cyangwa muri envelope nabaga mfite narangiza nkabihekenya nuko ubuzima bugakomeza naje gukora ugo rugendo runini Imana ibonye urugendo rumbanye runini iza kunyoherereza support hari umuntu twigeze guhura noneho arangije nagendanaga bibiliya arangije arambona arambwira ngo mbese narigendanaga bibiliya aramamagara arambwira ngo pasteur uvuye hehe ndabane mvuye kubwiriza arambwira ngo wabwirije hehe hari ijambo nari narumvishe kuri radio rivuga ngo kuko umwami Imana izantabara nicyo gituma namwara ngo nicyo gitumye nkomera mu maso hanjye akamera nk'urutare ngunsindishiriza ari hafi n'indu zamburanye iryo jambo niryo nagendanaga arambwira ngo niho wabwirije ntiyega arambwira ngo none se wasengera wasengera abagwayi bagakira ndamubwira ngo usibye no gusengera abagwayi bagakira nabapfuye na basengera bakazuka imbere imbere yaho yaraparitse imodoka hari igitwetwe cy'igisheke cyangwa igikenekene cy'igisheke nahagaze imbere ye ngambiriye ko yavaho ngaho kugira ngo mbone ubutoragura cy'igikenekene cy'igisheke kuko nibyo byansupportingaga mu rugendo ariko Imana yari imworo yari imworo yari imwo yari imwo mwo yari yari muzanye ku buzima bwanjye imwohereje kuri njyewe kugira ngo urugendo rubashe koroha yarambwiye ngo ahantu biti gatagara mfiteyo umuvandimwe arambwira ngo mbese uwaguhuza nawe ukajya kumusengera arambwira ngo nzajya nkumenyera icyo kujya n'icyo kunywa arambwira ngo kandi nzajya nguhemba n'ibihumbi 20 naramubwiye ngo nta kibazo yanjyanye gatagara anjyana ku muvandimwe we wari warakoze impanuka nawe baramutamikaga nawe baramwozaga nawe ntiyanavugaga yagenderaga no mwigare aho ngaho nahabaye igihe kingana n'amezi 6 niyo mpamvu mvuga ngo urugendo rumvani wacu rungeza mu mujyi wa Kigali gwanganye n'igihe kingana n'umwaka nahabaye amezi 6 mavaho ngaho uwo mugabo naramugwazaga arakira amaze gukira arataha agiwabo Imana irambwira ngo urugendo kugikigali ruracyakomeje munaza kundangira akazi ko mu rugo ikigali amaze kundangira akazi ko mu rugo ndagenda ngeze muri ako kazi nari nyicyambaye yasaha yo gusenga igeze 9 ndabyuka ndasenga sinamenya aho nagiye mu kazi ngo bimeze bite ngeze noneho giye cyo gusenga kigeze ndasenga ndagiye kubona mbona nyirurugo wamaye akazi arasohotse soka yambaye ubusa arambwira ngo nimitemo ari Imana n'akazi nekereza imirimo y'Imana iby'Imana yankoreye byose ndavuga ngo mise mw'Imana hafa aho ngaho hari urusengero rwasengaga kuva ku wa mbere kugeza ku wundi wa mbere noneho Imana yari yaramvuzeho kwizangirira neza ko kandi ko nzaba umukozi w'Imana ndavuga ngo ntacyo numvisha ahantu basenga ndahungira mwaruri ya rusengero ikigali nta hantu na hamwe nari nzi naje guhungira muri gwa rusengero banyirukanye mu kazi kuko nta muntu numwe nari nziranye nawe muri Kigali naragiye njya gushaka pasteur w'ugo rusengero ndangije ndagenda mutekerereza uko ibintu bimeze uko ibintu byangendekeye ndamubwira ngo naje nje mu kazi none byangendekeye ni ibi ngibi ndamubwira ngo ndo umukozi w'Imana ndamubwira ngo Imana yavuganye nanjye gucya arangije arambwira ngo ngwino bimbwirire muri biro yanyinjije muri biro noneho tugeze muri biro arambwira ngo ngaho bisubiremo Imana yavuganye nawe ngo iki ndamubwira ngo Imana yavuganye nanjye gucya arambwira ngo wahamagawe gute ndamubwira ngo nahamagawe gucya arambwira ngo wahamagawe jyari ndabimubwira akajya yandika mu ikayi arambwira ngo ni bangahe bagusengeye ndamubwira ngo abansengeye ni abangaba akandika mu ikayi arambwira ngo none Imana ibyo yavuganye nawe ni ibi ndabimubwira yandika mu ikayi
arambira ngo ntiwongere kugira ikibazo ntuzongera kubaho ukundi anyemeza uburyo agiye kumfasha anyemeza uburyo ubuzima bwanjye agiye kubwitangira uwo mwanya nabaye muri ugo rusengero mpaba iminsi itatu ari kunshakira umurimo nakora muri ugo rusengero arangije amakazi akazi k'ubu protokole arambira ngo nzajya mpembwa ibihumbi mirongo irindwi noneho nari ndi mu protokole nshinzwe gukora amasuku mu biro bya mushumba noneho icyo kujya n'icyo kunywa yarakimaga ndetse no kwambara yaranyambikaga nuko nabayeho muri ubwo buzima ndi mu protokole noneho muri ugo rusengero bakundaga gusenga buri munsi bakunda kubyina bakunda guhimbaza bakunda kuririmba ndavuga ngo ahari cy'Imana yavuganye nanjye cyasohora ndi muri uru rusengero igihe kimwe naje nyakundaga guhimbaza cyane kandi uwo mushumba yarafite ijambo yarabwirizaga nkafashwa yavugaga Imana nkagira ngo ni Imana yavuye mu ijuru yaje kwivugira ubwayo noneho igihe kimwe yavuze Imana arayivuga ndafashwa maze gufashwa mita nuzura umwuka wera nkuko nari nsanzwe mbikora nuko nuzura umwuka wera imbere hari abaterankunga babiri bakundaga kwicara imbere noneho nuzura umwuka wera ndahanura mpanurira uwa mbere ndamubwira ngo Imana irambwiye ngo igukuye mu buyobe uwa kabiri ndamubwira ngo Imana irambwiye ngo igukuye mu mirimo itibukwa ikurinze gukora imirimo itandikwa itazwi uwo mwanya abaprotokole bahise bamfata b'urusengero umwe amfata akaboko kamwe undi amfata kandi baransohora amaguru adakora hasi banjyana hanze barambwira ngo iyo myuka yawe barambwira ngo uwo mwuka ntabwo uba muri uru rusengero umuhanuzi numwe ni dadi muri iki gihe ntago byoroshye icyubahiro cy'Imana abashumba n'abapasteri n'abakozi b'Imana baracyitije Imana nyine ni dadi ni dadi nta wundi muhanuzi muri uru rusengero uretse dadi barambwira ngo ntuzongere kuvuga ngo Imana irakubwiye tugenda tugera aho dushaka kugenda nkubaza urwo rusengero ruba hehe muri Kigali urwo rusengero ruba mu karere ka Kicukiro kandi na n'iyisaha ruracyakora wabwiwe n'iki ko warusanzemo imyuka mibi uwo mushumba akora ate akujyana mu yakujyanye kuzima ate aho niho dushaka kugira ngo twumve niho nshaka kugera ubwo barambwiye ngo sinzongere kuvuga ngo Imana iravuze ngo umuhanuzi ni dadi cyangwa se n'uwo mushumba noneho ubwa kabiri nanone nza kongera guhanura mu materaniro barahimbazaga cyane nanjye rero nakundaga guhimbaza mpimbaje nuzura umwuka wera ndahanura ndavuga ngo ni ku Uwiteka avuze ndavuga ngo Uwiteka mvuga ibintu bikomeye nabwo barancecekesha baransohora bamaze kunsohora pasteur araza arambwira ngo ni kihe kigute arambwira ngo mbese iyo wumva Imana uyumva gute musobanurire uko mbyumva nyine arangije aransengera nkora mu mutwe arambwiye arasenga aravuga ngo ibimuvugisha gukora ibimuvugisha ntibizongere kuvugira muri we nibimukoresha ntibizongere gukorera muri we aransengera amaze kunsengera uhereye uwo munsi sinongeye koko kujya numva ijwi sinongeye kujya ndeba ibyo nabonaga nari mfite ubushobozi bwo kujya mu muhanda noneho nkagenda mbwira abantu nkavuga ni Imana ikubwiye gucya Imana imbwiye gucya cyangwa naganira n'umuntu ibyambwiye ibyambeshye nyine nkarobanura mwibyukuri nkavuga ibingi burambeye abaranjimije muri ubwo buryo
noneho icyatumye nza gutahura iby'ugo rusengero haje kubaho ngo naje kubayo impano yarazihagaritse noneho haza kubaho ikindi gikorwa cyagatatu cyo gusiga amavuta kugahanga noneho aza gusiga amavuta bwa mbere wasize amavuta akagwa kigaragura hasi nunda asize amavuta akagwa kigaragura hasi ageze kuri njyewe nsigara mpagaze sinagwa hasi nza kuvuga ngo kubera iki abandi baguye njyewe singwe bwa kabiri baza kongera gusiga amavuta basize amavuta buri muntu wese bamusega amavuta noneho uwasize amavuta akagwa uwasize amavuta akagwa ariko njyewe singwe noneho batarayansiga ku munsi wa kabiri mbona umuntu nakundaga muri urwo rusengero mbona bamusize amavuta araguye amaze kugwa imana yongera kuniza kuri wa mwuka wera mushumba ya borotse ngiye kubona mbona wa mwana iyo wagwaga wagwa kuvuga ngo Yesu Yesu wagwa gutabaza Yesu noneho wa mwana wa musore watabazaga Yesu ngiye kubona mbona hari ibintu by'ibitagangurirwa n'ibinyabwo yarimo yikura ku mubiri nahise nuzura imbaraga ndagenda mufasha kubikuraho mufasha kubihungura nanone baraza baranterura barampagarika ibyo biba ubwa kabiri uwo mushumba wamaze kumenya ko akorana na Satani urumva aho ngaho nahise ngira gukeka ndavuga ngo kubera icyabandi bagwa njewe singo nge numvaga ari umwuka wero bagwisha hasi rakwe ki umwuka wabo nge abandi babasiga amavuta bakuzura umwuka wera nge bayansiga sinuzura umwuka wera na wa wundi nuzuraga nkaba ntakiwuzura noneho nza kuvuga ngo nimba taraba ngaba bafite ikibazo ni njewe ufite ikibazo nangira gusenga mbwira Imana ndayibwira ngo nimbwire ibijya mbere nimbwire ibyaha nakoze bituma abandi buzura umwuka wera nge sinuzura umwuka wera ubwa gatatu rero niho naje kumenyera ukuri kose ubwa gatatu baje nanone gusiga amavuta nigira inama mu mutima ndavuga ngo iyo basize umuntu amavuta ahitagwa hasi ndavuga ngo nanjye niba yansiga ndigwisha hasi ndebe ko biri bumfate nageze hasi bagiye basiga amavuta umwe akagwa abamusiga undi akagwa noneho nanjye bangezeho pasteri ansiza amavuta aramutaza aramutaza yankozeho arambabaza ahita mutaza ariko mu mutima nari mfite umugambi wo kwigwisha nanjye nanjye ndamworohereza mitangwa nguye wagwaga ugenda uko nguko kongera ukagaruka ukagugenda uko nanjye naguye nigwisha ngenda nihirimangisha nihi mirima ariko ngira ngo ndebe ko yazambaraga ziri nanjye ziri bumfate ngeze hasi ataransiga amavuta ari mu bitekerezo byo kuyansiga atarankoza ikiganza yaramanje arebana nanjye akirebana nanjye nahise ndebana nawe ngiye kubona mbona mu maso ye nkirimo kwitegereza mbona mu maso ye hahindutse ukundi urabona mu gishanga hari ibintu bimeze nk'urubobi biba bimeze nk'icyatsi ukuntu ngiye kubona mbona amaso ye ahindutse mu rubobi byo mu gishanga mbona utuntu tw'utuyoka tw'ubumara turi mu maso ye y'uwo mushumba ataransiga amavuta ndakomeza ndamwitegereza noneho mita mahamuka ndahahamuka ubwoba buranyica nawe ahita amenya ko namuvumbuye niyo mpamvu yahise ankubita nyine ikiganza mutaza n'umujinya wose noneho narigaraguye abandi nabo barigaragura nuko rero urwo rusengero ugereranije rusengeramo nk'abantu bangahe urwo rusengero ngereranyije nahavuye hasengeramo nk'abantu nibura nka 200 cyangwa 100 kubera ko urusengeramo abantu benshi kubera ko basenga ndetse buri munsi kandi n'urusengero ruteye imbere cyane noneho ubwo ngubwo nkimara kugwa hasi nategereje ko bya bintu bimfata ndabibura bimaze kubibura abandi bose barabyuka urumva kugira ngo babyuke yarazaga akagukozaho ikiganza rimwe na rimwe hakagira
rimwe na rimwe abadayimoni bakavugira muri wawe ndakojeje ikiganza bamwe bakavuga ngo turabaha abandi yarafite ubushobozi bwo kugushyiramwe abadayimoni yarangiza kanabagukuramo akabahe afite ubushobozi nubundi kuko arabufite arabufite afite ubushobozi bwo kuba gushyiramo yamara kuba gushyiramo akaba afite n'ubushobozi bwo kuvugisha imyuka mibi cyangwa se baba daimoni yagushyizemo bakavuga aho bakorera bakavuga n'imigambi bafite kuri wowe bakavuga n'igisekuruza cyawe noneho abantu babibonye bakumva ko ari imbaraga z'Imana zikoreye muri wa mushumba kugira ngo bamugoboke noneho yarazaga gakora ku muntu abo badaimoni nyine bakavuga nuko akavuga ngo ndavuze rero ngo ni mumurekure uwo mwanya bakaba baramurekuye nyine akajya ku wundi akavuga ngo urinde nitwa gucya na gucya na gucya na gucya uyu muntu atu nyine wa bakavuga igisekuruza cya wa muntu waguye hasi akahita bavuga ngo rero ndavuze mumurekure wa muntu bakagira baba daimoni bakaba bamuvuyemo ageze kuri njyewe urumva yangezeho njyewe sinavuga ankoraho mitamaguruka maze guhaguruka isoni n'ikimwaro byanyishe rabona wabigereranya no gukangura wisinzirije umuntu wisinzirije ukamukangura ashobora kwigonesha ariko abizi neza ko yisinzirije noneho ubwo ngubwo nge ndabyuka maze kubyuka ngira ikibazo gikomeye ndavuga ngo nimba atari nge ufite ikibazo aba bantu nibo bafite ikibazo noneho ndangije mba muri ubwo buzima noneho yazanaga amavuta ngo yakuye mu gihugu cy'Isiraheli akavuga ngo ugura ayo mavuta amake ni 500,000 ayo mavuta akavuga ngo uragende uyasige abana bawe umugore umugabo ibintu nk'ibyo nyine ngo nurangiza ngo ayo mavuta arahazana umugisha n'ubukire n'ibiki byose icya kabiri yazanaga utubuye dutoya azana yabaga afite utubuye afite utubuye utwo tubuye akavuga ngo Imana yamubwiye ngo umuntu uri bugura ko kabuye ngo karibu ngo agenda gashyire muri business ngo nimba business yaranze iremera nimba warabuze urubyaro ukaje ugenda na kabuye mu ishagoshi urubyaro ruraboneka ako kabuye ukakagura nk'ibihumbi 500 cyangwa miliyoni cyangwa miliyoni ebyiri utubuye ngo yadukuye ngo mu Isiraheli cyangwa n'ahandi bivuze ngo hari gihe habaga nk'amasengesho yateguye akavuga ngo buri muntu wese yizanira ibuye arikuye iwabo amabuye tukayatunda abantu bakayatunda bakayazana mu mashagoshi barangiza akababwira ngo ibuye ugende urishyire muri stock ejo uzasanga stock yuzuye harabona bazaga ngo wasanze mu rugo harimo stock terekareka ariko ni ugukorera mu kwizera gasanga umugore rwose yazanye ibuye arizanye mu ishagoshi aragiye arishyize muri stock agategereza ko ibyo byakuzura muri stock agaheba agategereza undi akavuga ngo ugende ushyire ibuye muri mwiduka haratangira hazemo abana banaba ariko ntago ari bose bitakoraga mu pasteli ntaroga si ukuvuga ko aroga gusa ahubwo muri iki gihe tugezemo hariho ba Yesu beshi nabwo hakiri Yesu umwe hariho ba Yesu beshi yavugaga ijambo ry'Imana yavuga bibiliya ukagira ngo ntabwo ari we wabivuze ukagira ngo ni Imana ubwayo yabyivugiye avuga kuko aracyariho kandi ntabwo ari we wenyine hari nabandi benshi bakorera mwizina ariko nyirizina nta uhari bagakorera mwizina kubwa impamvu y'icyo bagambiriye cyangwa bashaka niyo mpamvu Zaburi muri Zaburi 50 ibice 16 haravuga ngo Imana ibaza umuntu iti wiruhiriza iki
kuvuga amategeko yanjye ugashyira isezerano ryanjye mu kanwa kawe ngo iyo ubonye umujura wishimira kubana nawe ngo ushyira ibibi mu kanwa kawe ngo wicara uvuga nabi mwene so ngo ufatanya n'abasambanyi ngo ibyo urabikora nka kwihorera ukibwira yuko mpanye na ngo ariko nzaguhana mbishyize imbere y'amaso yawe uko bikurikirana hari abashumba bakorera mu izina wamureba uvuga Yesu ukagira ngo Yesu avuze atuye muriwe wamubona avuga Imana ukagira ngo Imana avuze avugishije umunwa ituye muriwe niyo imuhesheje gukora ibitangaza akoze ariko ngo harahana Imana igenda itegera abantu hari abantu bakorera mu izina bahanuzi bagahanurira mu izina abapasteri bagakorera mu izina ariko nyirizina nawe uhari ngo ariko ngo Imana izabishyira ku murongo uko bikurikirana none ni reka tubareze abadukurikiye ni gute wavumbuye ko uwo mushumba akorana n'imyuka mibi niki cyabikubwiye naje nyuma yaho ngaho finali y'amavuta gice ya finali y'amavuta umunsi wa gatatu nyine ngwa nuko naje gufata igihe cyo gusenga ninginga Imana ngo insobanure by'urusengero ndimo noneho nza kugira iyerekwa ngira iyerekwa ngiye kubona mbona ndi mu cyobo ncuritsemo mutwe habura gato cyane ngamaguru amaguru yarafashe ku kantu kameze nk'agakingo kuno none muri cyacyobo nari ndimo hari harimo amazi y'umukara amazi y'umukara cyane noneho harimo n'ibintu bimeze nk'imi nk'amacumu kuno amacumu ku buryo wagwa nyine ku buryo wagwamo icumu rikahitari riri kujomba noneho nagiye nabonyemo ibintu byinshi muri ico cyobo mbona ndimo ndanagana muri ico cyobo Imana irangije irambwira ngo iyo nahimbazaga ngo nabaga mpimbariza abadayimoni ngo iyo naririmbaga ngo nabaga ndiririmbira abadayimoni irambwira ngo abadayimoni barakwishimiye Imana irambwira ngo hari imodoka ngo yari kuzaza kugutwara ngo finali y'ubuzima bwawe yari kuzarangiriraho ngaho kuko abadayimoni bari barakwishimiye noneho irangije irambwira ngo cyagihe pasteur yandikaga imyirondoro yawe yandika mwikayi no mu gitabo yabaga kumurikira abadayimoni nico gihe yagutambyemo igitambo noneho Imana irangije irambwira ngo nibihe bindi uwo mushumba yagukoresheje bigaragaza ko yaba yaragutambye koko ibindi yankoresheje bigaragaza ko yantambye iteka ryose iyo twaganiraga yanyumvishaga uburyo ngomba kuva mu buzima ndimo uburyo ngomba guhindurirwa ubuzima ambwira ngo nindamuka mwumviye yigeze kumbwira arambwira ngo afite ahantu ashaka ko tuzajyana ngo ahantu arimo arafungura itorero noneho yarafite umugambi wo kunkingira umukobwa yamara kumunkingira ngo yarangiza akamitorero uwo mukobwa yaragiye kunkingira ngo kugira ngo mpabwe amahigwe yo kuba umupasteri cyase mpabwe amahigwe burumva yarafite umugambi wo kugira ngo anyiyegereze wese mbi gitambo cyuzuye kuri we kuko yashakaga kunkingira umukobwa kugira ngo ame umukobwa cyangwa ari umudayimoni urumva yari umudayimoni ntiyari umukobwa yari umukobwa we anshakiye nyine ampaye ariko nkamubwira ko nkiri umwana kambwira ngo hoya nzabigufashamo ariko ibyo ngibyo nkabigirira amakenga ariko birangira bitabaye iya noneho ubwo ngubwo naje gusenga nagiye kubona mbona ndi muri cyacyobo mbona ncuritse muri cyacyobo Imana irambwira ngo cyagihe yandika imyirondoro yawe nicyo gihe yagutanzemo igitambo Imana irangije ngiye kubona mbona umuntu afasha amaguru yanjye arayakurura ankura muri cyacyobo Imana irangije irambwira ngo inkuye mu maboko ya Satani kuko Satani yari yaranyishimiye noneho ubwo ngubwo naje Imana yarambwiye ngo
haru yaje kunuma ku mudamu wo mu karere ka Rutsiro irambira ngo uriya muntu niwe wenyine uri bugusengere yarangiza akaguhumanura kubera ko baraguhumanyije. Nagiye kureba wa mudamu Imana ima adresse ye ndamuhamagara ngenda Imana inyoboye ngeze yo marana nawe iminsi itatu noneho aransengera ndongera ndabohoka noneho muri gwa rusengero muri gwa rusengero inyuma y'urusengero harimo imva nyuma y'urusengero harimo imva harimo imva harimo nakantu kameze nk'agasaro ukuntu niho haberaga inama y'abashumba muri rusengero muri ugo rusengero narindimo urwo rusengero urwo rusengero inyuma hari mwimva noneho nta muntu wari wemerewe kugera inyuma y'urusengero nta n'umuntu wemerewe kuhagirana n'iyi saha uretse banyiri uretse abayobozi cyangwa se wenda inama y'abapasteri wo mushumba niwe bakorera inama hejuru y'imva y'urusengero nta muntu wemerewe kuhinjira ikindi hahoraga hakinze iteka ryose none kubera ko nari nabaga muri urwo rusengero njyewe nari narakoze ubushakashatsi nkajya nzenguruka nkamenya buri kimwe kiberaho ngaho nitegereje neza nsanga aho hantu hari imva ndetse bikomeye mbona hateye intebe hari n'ameza adekoye neza nza kumenya ko hakoregwa inama y'abashumba noneho ndi kuri wa mukecuru hahandi Imana yanyohereje ndi bubohokere Imana yamaye ikimenyetso irangije irambwira ngo ikimenyetso kikwemeza ko nkukuye mu maboko ya Satani irambwira ngo ukimara kugera i Kigali urasanga igipangu gikomeye cyane igipangu gikomeye kuburyo nta modoka yagihirika cyubatse neza irambwira ngo urasanga cyahirimye nusanga cyahirimye bikubera ikimenyetso ko ndi Imana ikurokoye noneho naragenda avandi koko ninsanga igipangu cyahirimye ndamenya ko Imana koko yandokoye kandi ndamenya ko Imana ari Imana y'amaboko yabanye nanjye nageze i Kigali nkigerayo njya kuri gwa rusengero nsanga imodoka yagiye ihita ikubita igipangu neza iragenda ipimiranye hahandi hari imva irangije iragenda iragihirika imaze kugihirika bahita bakubitaho igishitingi bamaze gukubitaho igishitingi barongera baragisana baracyubaka baragikomeza neza noneho nuko nguko nyine Imana iza kundokora muri ubwo buryo noneho Imana irambwira ngo kandi nza kwigira inama mu mutima ko ntagomba gusubira muri gwa rusengero ndangije nari mpamaza amezi agera muri atatu batanyishyura kandi nahembwaga 70,000 pasteur arampamagara ngo mbese kuki ntaza mu kazi ndamubwira ngo simeze neza arambwira ngo ndagushaka uzanyita iki gihe niki muri biro ndamubwira nti nta kibazo nzaza umena ya mafaranga ndagenda ngezeyo arambwira ngo byagenze gute ko wanza akazi ndamubwira ni njyewe byabaye ngombwa ko ntagikomeza akazi kawe noneho nari niciranye nawe muri biro nicaye hana we yicaye hariya intebe iri hano hagati arambaza ngo ninde wakugiriye inama yo kugira ngo ureke akazi ndamubwira ngo ntawe n'umwanzuro nifatiye arambwira ngo ya mana yakuvugishaga niyo cyangwa yabikubwiye ndavuga ngo wapi n'umwanzuro nifatiye arangije nkajya mbona akajya ashaka guhamagara telefone buri kanya yajya guhamagara akisubiraho nkajya mbona ashaka guhamagara telefone najya kubona kongera kisubiraho mu mutima nari ndi gusenga isengesho rivuga ngo mu izina rya Yesu amaraso ya Yesu agutwike amaraso ya Yesu agutwike amaraso ya Yesu agutwike nyiri muri ibyo nagiye kubona mbona wa mupasteri arasinziriye vuga ngo amaraso ya Yesu agutwike nge nawe turi muri biro vuga ngo amaraso ya Yesu agutwike amaraso ya Yesu agutwike amaraso ya Yesu agutwike
yarasinziye arasinzira ndetse aranagona arasinzira ribagirwa ndimo ntokesha mu izina rya Yesu ndimo ntokesha mu izina rya Yesu yagiye gukanguka mbira ngo toka soka narikanze nafashe inkweto zanjye ndasoka ndiruka inkweto nazambaye narenze gwa rusengero nazambaye ngeze mu muhanda navuye muri ugo rusengero rero ndangije ntangira ubundi buzima bwo bundi buhamya rero naringambiriye kubwira abantu nkababwira ngo ibyera byose ntabwo ari amata munajya yambara umwenda niyo mpamvu urabona naje nambaye amakanzu abiri ntabwo ndi umwisilamu ndi umwadeperi ariko nambaye ikanzu kugira ngo imfashe mu buryo bw'iyi nyigisho nari nshatse kubwira hari abantu benshi bari mu nzira yitwa ngo ni inzira y'Imana cyangwa ngo ni inzira y'agakiza ariko ari inzira y'ubuyobe ibyera byose ntabwo ari amata umuntu wese uvuga Imana sika abavuga Imana nyamana tubazi ushobora kumubona yambaye umwambaro inyuma yavuga Imana ukabona ari umupasteri ariko imbere utamuzi wabona inyuma ari umuhanuzi ari guhanura mu izina ry'Imana ariko imbere utazi umwenda yambaye uwari we ukamubona inyuma arimo arakora ibitangaza ukagira ngo ni umukozi w'Imana ariko imbere nta mwambaro ntaguze umwambaro yambaye uwari we wowe udukurikiranye ndagira ngo nkubwire ngo ibyera byose ntabwo ari amata abavuga ngo mwami abo bose siko baba bavuga Imana nyamana Imana yantumye ngo mbabwire ngo mushake uwiteka bigishobotse ko abonwa kandi Imana yambwiye ngo ije kuburana izina ryayo bapasteri bakorera mu izina Imana ije kugwanirira izina ryayo abahanuzi bahanurira mu izina bakabije kuyobya abantu b'Imana n'ubwoko bw'Imana Imana yantumye ngo ije kuburana izina ryayo ije kubambura izina ryayo kubera ko izina ry'Imana abapasteri barikoreramo wamubona akora ibitangaza wamubona avuga Bibiliya yaragiye kuyiga mu ishuri ukavuga ngo kabisa uyu ni umuntu w'Imana ariko Imana yantumye ngo ije kuburana izina ryayo ije gutwikurura ibyari bibatwikiriye iby'abantu babonaga bakagira ngo ni Imana ije gutwikurura ibyo byari bibatwikiriye mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti bakubona wambaye umwambaro w'ubushumba abakubonye bakagira ngo imyuma ni amahoro bakubona wambaye umwambaro w'ubuhanuzi uhanura mu izina ry'Imana ariko imbere batazi uwari we Imana yambwiye ngo ije kukwambura iryo zina inyuma yambaye umwambaro kwari umupasteri ariko imbere yambaye umwenda w'umukara inyuma babona uri umuhanuzi ariko imbere ntabwo uri umuhanuzi inyuma babona uri umudiyakoni kubera ko wambaye izina ry'ubudiyakoni Imana yambwiye ngo ije gutwikurura ibyari bibatwikiriye inyuma babona uri umuvugabutumwa Bibiliya iravuga ngo urabikora nka kwihorera ukibwira yuko mpanye nawe ariko ngo nzaguhana mbishize imbere y'amaso yawe uko bikurikirana Benekota la wiri jezikide bone manda Mana yambwiye ngo ije kukwambura umwambaro wari wambaye abantu benshi bakuza uri umupasteri ariko Imana yambwiye ngo uyu mwambaro ije kukwambura abantu bamenye uwuriwe abantu bakuza uri umuhanuzi Mana yambwiye ngo ije kubura n'izina ryayo irambiwe abahanuzi bakorera mu izina kandi nyirizina nawe uhari Mana ije kubura n'izina ryayo Imana ije kubura n'izina ryayo abapasteri bakoreramo bakayobya abantu b'Imana kandi zobene tandora wirigide Imana ije kugira gute ije kubura n'izina ryayo
uwakubona uhanura ah yagira ngo ni imana ariko imbere numukara mana yambiye ngo ije kugaragaza umwenda wa nyawe wambaye mana niko yantumye ngo nkubwire ariko imana ni inyembabazi wa mu pasteri we akura maso kubyo waruhanza maso wongera ushake mu maso h'imana niko bibiliya ivuga bibiliya iravanga banshimisha iminwa gusa ariko imitima yabo ikamba kure mana niko ya numye ngo nkubwire ngo wongere ushaka uwiteka bigishobotse ko abonwa mana yambiye ngo abantu bari yamamaje kumbuga nkora nyambaga biyamamaza mu mwambaro batambaye mu mwambaro utari uwukuri wiyamamaje uri umukozi w'Imana wiyamamaje uri pasteri wiyamamaje uri umuhanuzi rimwe na rimwe urahanura ukavuga ngo Imana yagutumye kandi Imana itagutumye mana yambiye ngo igiye kuza kugukuramo uyu mwambaro wa mbaye utuma abantu batamenya uwuriwe kandi uyu mwambaro Imana ni ugukuramo abantu bazamenya uwuriwe nakugira inama yo gushaka uwiteka bigishobotse kwabonwa ugakuramo uyu mwambaro wambariye imbere Imana ishimwe warangiza ukambara umwambaro w'ukuri ari wo mwambaro w'umweru ari wo mwambaro w'ibyo gukiranuka ari wo mwambaro wo gukora iby'Imana ishaka Imana ihabwe icyubahiro Imana yantumye ngo ije kwambura abantu benshi bambaye umwambaro utari uwabo Imana ije kwambura pasteri bambaye umwambaro w'umweru kandi imbere harimo n'uw'umukara yakwambara umwambaro w'umweru bakumva uvuga ijambo wagiye kwiga mu ishuri bakagira ngo ni Imana kandi Imana ntayihari bakumva uhanura bakagira ngo ni Imana yagutumye kandi Imana itigeze igutuma Imana ije kukwambura uyu mwambaro Imana yo mu ijuru nakugira inama nakugira inama yo kugarukira Imana Imana itararambura ukuboko ku buzima bwawe nakugira inama yo kwihana ugaca bugufi imbere y'Imana Imana ikakubabara kuko ari Imana y'inyembabazi Bibiliya iravuga mu gutegeka kwa kabi ngo nugira umwete wo kumvira Uwiteka Imana yawe nuwo kwitondera amategeko yayo yose igutegeka ngo izagusumbisha amahanga yose yo mwisi ngo kandi imigisha yose izakuzaho ikugereho abantu benshi bafashe intego y'urugendo barangije bayitiranya n'impamba y'urugendo abapasteri ntabwo bagikorera Imana abagambiriye ko abantu bihana cyangwa abagambiriye ku bwami bw'Imana bushyigwa hejuru ahubwo bakorera muri iri zina ku bw'impamvu y'ibyo bashaka kuma benshi bakagwanira n'izina ry'ubupasteri ku bw'impamvu y'impamba y'urugendo amafaranga nshuti yanjye ni impamba y'urugendo inzu nziza ubamo ni impamba y'urugendo imodoka nziza ugendamo ni impamba y'urugendo intego y'urugendo ni ubwami bw'Imana intego y'urugendo ni ukubona ubugingo buhoraho impamba y'urugendo yikwibagiza intego y'urugendo nari nshatse kubwira abantu bose bakorera mu izina ari abanyamasengesho hari gihe n'abantu basenga bagasenga Imana bataze abanyamasengesho bagasengera mu izina abaririmbyi bakaririmbira mu izina abahanuzi bagahanurira mu izina bagakorera noneho bagahora mu mpamba y'urugendo bakagira ngo niyo ntego y'urugendo rero impamba y'urugendo yere kukwibagiza intego y'urugendo mu izina rya Yesu Kristo nakugira inama yo kugarukira aho ugeze kuko bibirira vango n'ukuri bishimwa mu bigawa uzahinduka nk'akanwa k'Imana ngo kandi nugaruka ngo Imana nayo izakugarukira hagaruka umuntu wari waragiye hagaruka umuntu wari waragiye hari chorus inkunda ivuga abantu benshi nabo barayikunda ivuga ngo tuzajya mu ijuru kureba bariyo nibyo koko hari abayiririmba bari mu iyerekwa abandi bakayiririmba batayize hari abantu bazajya mu ijuru batagiye kubayo ahubwo bajye kureba ijuru bavuze batazi bajye kureba ko rihari wowe rero unkurikiranye ukunda Imana nakugira inama iyo kuzajya mu ijuru nkwifurije kuzajya mu ijuru ugiye kubayo abakubonye usenga abatarigeze bemera Imana usenga abari bo bazaza kureba ko ryajuru ryajuru waririmbye ryajuru wavugaga ryajuru wakoreye warigezemo Imana yo mu ijuru ibahe umugisha
ariko imana yari yambwiye ngo ije guhindura umwambaro ije kugaragaza umwambaro w'ukuri abantu bagize gute bambaye tuzagaruka no mu gice cyakabiri imana yo mwijuru ibaho umugisha reka dusenge imana topene taya widimora bene kotala wi jeziki de bone manda ya sire grere mana yukuri imana yimbaraga uravuga bikaba mwami iyo wategetse birakomera nsenge yabana bawe arabavyeyi basenga ariko bagasenga mwami bari mu nzira y'umwijima batayizi harabagabo basenga nabo bagasengera mu mwijima batabizi harabasore harabakobwa basenga bagasengera mu nzira batazi nyemerera ugabanya barimbuka wongera bakizwa mu izina rya Yesu abari mu busambanyi abari mu magambo abari mu bujura abakora ibidashimwa nawe mwami ndasenze kugira ngo umanure umwuka w'imbabazi ku bantu bawe mu izina rya Yesu imbabazi zawe zibe ku bantu bawe imbabazi zawe zibe ku bantu bari mu Rwanda imbabazi zawe zibe ku bari hanze y'u Rwanda bari muri Amerika nyemerera imbabazi zawe zibabeho jambo ryawe riravuga ngo ene tandora wirigide bonema agiye wari uri kumusaraba wahamagaye abantu mu mazina rwango mwese abarushye n'abaremerewe nimuze mu nsange ndabaruhura abarushye ni benshi abaremerewe ni benshi reka mwami umanukire kuruhura abantu bawe mu izina rya Yesu w'i Nazareti nyemerera mwami abapasiteri bari mu buyobe ubayobora inzira y'ukuri abahanuzi bari mu buyobe ubayobora inzira y'ukuri baririmbye bari mu buyobe ubayobora inzira y'ukuri igihe tugezemo mwami wanjye Yesu ni igihe cyo guhunga ni igihe cyo kuva mu mwijima twinjira mu mucyo ni igihe mwami wanjye Yesu uwera wa Isiraheli ni igihe tugezemo gikwiriye ko tukumenya tukagusobanukirwa kuko uri murahamagara bawe kuri mu izina rya Yesu ngaha abantu bawe nubarengere uhaze kwifuza kwabo mu izina rya Yesu uri umunyembabazi urakoze wa mana y'urukundo we mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti amen Imana ibahe umugisha kandi Imana ihaze kwifuza kwanyu niko Bibiliya ivuga iravuga ngo nugaruka nanjye nzakugarukira rero mugarukira Imana Imana yanumye kubasenga no kubadasenga waba uri mu byaha waba uri mu nzoga waba uri mu busambanyi Imana nawe irimo iragushaka Imana igambiriye kuguhindurira intebe wari wicayemo Imana rero ibahe umugisha unshatse wambonera kuri 0782 76 83 33 cyangwa kuri channel yanjye yitwa Dawidi TV Uwiteka rero abahe umugisha ahaze kwifuza kwanyu amen.